bavuga bati ku isegonda iryo ryose twakirye umwanya wose arasohoka akagera muri santere kwa gutuka bakirye ariko Hitimana nawe we ntago wajya kubibona Hitimana nawe kazungu yajyaga agera muri santere kazungu agatuka bakinya batuka muri santere ukamwa dise uri umukinnyi uri umunyezamu avuga amagambo menshi amagambo menshi cyane bonere ntacyo dupfa nawe muvandimwe ariko hari utuntu ujya ukora mu kibuga bareba bagahangayika biteye ubwoba so inkuru yo kwishimira ni uko Abdul yagarutse Arsene yagarutse Blaise yagarutse ku munsi w'ejo ku kiporo we atakoze imyitozo Paul Were buriya twatuntu bakinnyi bafite dusanzwe se ariko ni muzima kuko Paul Were nta mvuna afite amakuru nkura muri staff technique ni kuri yenzi koko kuri synthetic amakuru nkura muri staff nuko Paul Were ari muzima ameze neza nta kibazo rwose ni muzima rwose hari n'uburyo bafasha abakinnyi bamwe na bamwe kubaruhura kuko Paul Were fitness ye yarazamutse yaragarutse ubu Were asigaye ari urwembe ubu yabaye muzima cyane asigaye ari urwembe none se narinze stade yo kuri yenzi Pachi zona hano kwicara. Eh, arahari. Akanikeza karere kakagusa. Ni keza cyane. Deze mdivize ikipe ya bizabiri hano. Ubureyo ubwatsi busanzwe mu nzovere kadani bakibishaka. Mhm. Barimo kuwakora. Tuzi ko barimo kuwakora se. Kwashira hita pisi. Synthetic. Eh. Hey. Ikibuga bari kugikora. Ikibazo kirambye tayari. Kiyemero kangura ko bagiye ibambuye ko Kenzman yazanye tapi. Mhm. Bari kuwakora. Ubu barimo kwishyiraho. Mhm. Nime kino gifutire ishatse yagikina munzu ariko se bakwishyuza gute? Mhm. Wakwishyuza gute? Hano hari umuntu muri Kigali urimo kumbwira ibintu by'amatriku simbishaka. Wo kwiye byose urumva ashaka iki? Urumva ngo uriya mukobwa ngo arakina ngo ahubwo yarafite itanye ikibazo na cishi hanyuma ngo byatewe nuko bari abakobwa bamaze igihe muri Kigali ntibashakaga cishi uzarebe na bakazungu ntibagikina hamwe na ba Judith. None se Judith twe ntitwamubonye. Twabonye uko angana ura tubwira ko Judite adahabwa umwanya ntitwamubonye kibuga nticyavuze we winyobya goalkeeper winyobya we winyobya ahubwo niwe ongera kumbwira ibyo bintu rwose byumpa amakuru yanda ibyo byo by'abakobwa ndabize Judite ntiyakambakambaga muri Tanzania wabonye mu byibo bafite wabonye mu byibo bafite ngo abakobwa ngo cisha jejo cisha sanze ba Judite bakina se asanze abanga bakina imyaka yose barakinaga finali se cisha yarahari batwara igikombe ibyo bintu sinarinzi ko mu bakobwa nabo bibamo ntawe cishi yanga icyo nagihagararaho ndabizi ikibuga cyaravuze twarabonye ku karubanda babashyizemo twarabiboneye barya ibitego bya sima barya umuba gena ari ku kibuga batagaho bari ikisembe bidimira byo kinyi bariruka cyane ufite umutoza w'umunya Nigeria sima tugira ngo ni ibintu byoroshye bashoyemo amafaranga iyi ni murera ntabwo ari ibyo kubahatisha iyi ni murera yakoze imyitozo ku munsi w'ejo barateganya match amekare muri weekend ariko ikipe ngo ntibarayibona abakiri buzuye ntibaraboneka ndavuga ikipe bashaka gukina iremereye kugira ngo bishyuze aho Kigali ntibarakina champion bafite umukino w'ikirarane bagomba gutana mu mitwe nayo ntiyabakundira aho Kigali ifite imikino ihekeranye mu kwezi kumwe bagomba gukina match icyenda ndavuga urabuga rero y'abagabo ndavuga rero y'abagabo niyo ndimo ndavuga rero sport y'abagabo urashaka umukino uremereye urashaka umukino uremereye basabe police ko barakinye muri champion police ifite match na Rwamagana ejo ejo kwa gatanu eh ku buryo ku cyumweru batakina se cyangwa mbere ntago bakwemerera amashami se yakwemerera akazo yaba yihutishwa n'iki turebe match ikurikira police ni ryari nyuma ya Rwamagana niyo cyakwereka ko babona umwanya wa abakinnyi bose barakoze ku munsi w'ejo bameze neza bari mu mwuka mwiza abazima nyine nta kibazo Lyon Sport ifite yaba ikijyanye n'amikoro Lyon Sport niyo ekipe ya mbere kuri champion uyu munsi ku rutonde iracyafite umukino w'ikirarane irayoboye mu yandi magambo bari yo nta kindi basabwa no gukomeza guhuza imbaraga no gushyira hamwe no gufatikanya yaba komite yaba amafan club kugira ngo barebe uburyo bakomeza gushaka igikombe cya champion kandi igikombe cya champion kuri Lyon birashoboka nzi Lyon Sport imwe yonyine apangura amanota ni Lyon Sport yatozwaga niba ari na Kayiranga Batista niba ari inde izindi zose za Lyon Sport yabagiri imbere sinye zipangurwa amanota Kayiranga se bibiri reya twari champion 2004 kane gatanu kone natangiye ndi umunyamakuru yego nibwo yavuze ngo yavuze ijambo icyo gihe ryarakaje abariyo yaravuze yari imbere
Ariko arabongora iyo ntayibona mu bushobozi bwa kwari igikombe cy'a champion yego yego reka tuze dukomeze